Urifashe ukarirya, ukarishyira muri wowe, rya jambo rihondagura ibihome byinshi cyane. Ikintu cya mbere tubonye ni ijambo ry'Imana. Icya kabiri, gusenga, kuko nusoma rya jambo ry'Imana bya nyabyo, ari ibintu wahaye umutima, atari ibintu uri kunyuraho wirukanka utari kubiha umwanya, ugasoma rya jambo ry'Imana ukariha umutima, rya jambo ry'Imana niryo rizakubyarira gusenga. Niko bimeze. Gusenga ko mu mwuka ndetse no mu kuri, kuko iyo urimo urasenga nibwo ubona amagambo, nibwo wumva Umwuka Wera arimo arasengera muri wowe, kuko uba urimo uravuga ijambo ry'Imana, kandi rya jambo ry'Imana ni amasezerano y'Imana. Y'amasezerano y'Imana rero uba urimo urayahamagara, uyapurika ku buzima bwawe. Icya gatatu, iyo tuvuze gusenga, iyo tuvuze gusoma ijambo ry'Imana, tukavuga gusenga, hari indi ntwaro.